Nshuti bakunzi b'umuyoboro wa YouTube ibanga ry'ukwemera, turabaramukije. Dukomeje kuzirikana rya banga twaremwemo, kuba twararemwe mu ishusho y'Imana. Ubushize twazirikanye kuremwa mu ishusho y'Imana bivuga iki? Twongere dusome hahandi dusanga uburyo Imana yaturemye ku buryo butangaje, butandukanye n'ubw'ibindi biremwa. Ni mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa mbere, umurongo wa 26 kugera kuri 27. Imana iravuga iti, noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba, n'intondagizi zose. Nuko Imana irema muntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana, ibarema ari umugabo n'umugore. Imana ibaha umugisha, irababwira iti nimwororoke. Dushatse twakomeza, ariko tugarukire hariya tuzirikane ibanga twaremewemo. Ni igice kiryoshye cyane cya anthropology. Muri iki kiganiro tugiye kwibaza tuti, ese ni hehe muntu yuzuriza cyangwa agaragariza ko koko ari umuntu, ko yaremwe mu ishusho y'Imana? Ni nk'urubuga rwa muntu. Ni hehe icyo twita mu gifaransa domaine de définition, urubuga umuntu agaragarizamo ko ari ishusho y'Imana. Turaza kandi kureba impano cyangwa se les grâces, ingabire zidasanzwe muntu yahawe Imana imurema. Noneho icyo gice nitukivaho kizadufasha kumva neza icyaha cy'inkomoko, byo tukazabizirikana mu biganiro bizaza. Muri kumwe na Padiri Theophile Niyonsenga, umusaserdoti wa Diocese ya Nyundo. Bakunzi b'iyi channel ya YouTube ibanga ry'ukwemera, kwimenya bituma umuntu arushaho kumenya uwo ari we, aho ari n'aho agana, ndetse akamenya n'ibimufasha kugana aho agomba kugana. Kandi kwimenya bituma umenya undi muhuje isura n'isano, bigatuma umuntu agira icyerekezo. Niyo mpamvu iri somo rijyanye na anthropology cyangwa se ubumenyamuntu ari isomo ryiza cyane. Ni ikiganiro kidufungura ubwenge ndetse n'ukwemera, kikatwereka uburyo Imana yadukunze. Turebe muri make rwa rubuga, ubwisanzure bwa muntu cyangwa se plateforme, aho umuntu agaragariza ko yaremwe mu ishusho y'Imana. Mbere na mbere ni mu kwiyubaha no mu kwiyubaka ubwe mu bumuntu bwe. Iki ni igice gikomeye, tugaragaza ko turi ishusho y'Imana igihe twiyubaka personnellement, buri wese mu bumuntu bwe. Aha kabiri ni mu bumwe budatana bw'umubiri na roho. Mu bumwe budatana bw'umubiri na roho, umuntu yitaye ku mubiri gusa akibagirwa roho, yaba ashaka kwishyira ku rwego rw'ibintu, rw'ibikoresho, ku rwego rw'inyamaswa, icyo bita la materialité mu gifaransa. Umuntu ntabwo ari ikibiri gusa. Umuntu yirengagije ko afite roho, mwene uyu wasanga ibyo akoze byose abikorera umubiri. Wamuramutsa ati urampa ngahe? Wamusaba gutabara no gufasha ati urampemba ngahe? Wamusaba gutunga roho ye ngo urasenga se, uremera? Akakubwira ati se ibyo biraribwa. Wamubwira uti se wajya mu mahugurwa mu mwiherero kuzirikana uwo uri we, gutunga roho yawe? Akaba yakubwira ati ibyo barabinywa se. Mwene uyu iyo yitaye ku mubiri gusa akaba ari wo aberaho wonyine, ibyo byose biba inda gusa, akaba yakwitwa kubirajigo. Umuntu yitaye nanone gusa kuri roho, umubiri akawirengagiza, yaba ashaka kwigira nk'umumarayika kandi atari we. Mwene uyu
ubereyeho roho gusa akibagirwa ko afite n'umubiri, twamugereranya na wa muherezabitambo tubwirwa n'ivanjiri wanyuze ku nkomere akihitira ati ngiye gusenga, ngiye gutunga roho, iby'isi mwibimbwira, imbabare mwiyinyereka, ngewe sinatabara, ni isabato ndagiye. Ibyo tubisoma mu ivanjiri. Umuntu ubereyeho roho gusa nicyo bita fideyisme. Fideyisme ihabanye cyane na materialisme. Materialisme ni uburyo bwo kuberaho umubiri gusa, umuntu akaberaho kurya, gusehera inda ye gusa, ntiyigere atekereza ko ari ikiremwa cy'Imana gifite roho. Nanone umuntu ubereyeho roho gusa, ibyo ari amasengesho, mwene uyu ntiyakaraba, ntiyakwiyitaho, ntiyakwivuza, ntiyatanga amaraso, ntiyahabwa amaraso. Ibijyanye no kubungabunga ubuzima bwa muntu, kuburinda no kwirinda ntacyo byaba bimubwiye. We azi ko ari roho nsa kandi yibeshya. Icyo nacyo ni kibi cyane, ni ubuhezanguni, nibyo twita mu ngeso mbi z'ukwemera fideyisme. Ikindi kandi, iyo turebye ubuzima bwa kiliziya, kiliziya igerageza kwita ku muntu wose kandi wese, ni ukuvuga umubiri na roho. Ari nayo mpamvu kiliziya igira ibikorwa nk'ibya karitasi, kandi byose bishyigikiwe n'isengesho n'ukwemera, kugira ngo roho nziza, roho nzima iture mu mubiri muzima. Ariko ibyo ntibibuza ko hari abagira ubuhezanguni kandi bitwa ko bemera, bagashaka guhunza amaso ibikorwa bya roho kiliziya ikora, ntibabibone. Ibya misa, iby'isengesho, imyiherero, iby'amasakaramentu, ntibigire icyo bibabwira, bakabona ko kiliziya nta kimaze, nta kamaro niba idatanze ibiryo, niba itarihiye abantu amashuri, niba itubakiye abantu amazu, kiliziya nta kamaro. Kiliziya kuyihinira gusa mu bikorwa bifatika by'umubiri, by'imibereho myiza, nubwo nabwo ari byiza, waba uyitesheje umurongo wayo, waba ushaka kuyigusha muri materialisme, muri bwa buhezanguni bwo kuberaho gusa umubiri. Hari n'abandi kandi bakumva kiliziya yasenga gusa, ntirebe ubabaye, igahumiriza mu masengesho y'umwuka, ashobora kuba icyuka igihe adasubiza ibibazo shingiro bya muntu w'ubu uri mu buzima bw'ubu bufatika. Mwene ibi, iyo kiliziya ibigiyemo imurikiwe n'ivanjiri, bamwe bayirega kwivanga, bati yivanze mu buzima bwa sosiyete, yivanze mu buzima bwa politike, yivanze mu buzima bw'abaturage. Kiliziya igomba guhuza ibyo bintu bibiri, umubiri na roho, kuko muntu kiliziya ibereyeho kandi igomba kubeshaho ni umuntu ugizwe n'umubiri na roho, kandi waremwe mu ishusho y'Imana. Urundi rubuga rwa gatatu tugaragarizamo ko turi abantu, ni mu buryo turemye umugore cyangwa se umugabo. Ni ukuvuga ngo muntu yiyubaka nk'umuntu koko byanze bikunze mu bugore bwe cyangwa se mu bugabo bwe. Imana yaturemye turi umugabo cyangwa umugore. Iri ni ihame buzima karemano. Kuba umugabo cyangwa umugore, igitsina karemano, ntabwo byigwa nyuma. Ntabwo ari ibyo umuntu ahitamo nyuma yaravukiye muri sosiyete. Nta wabaza umubyeyi ngo mubyeyi wabyaye iki, wabyaye hungu cyangwa nikobwa. Umubyeyi aba yasubiza ati nabyaye icyo ntazi, yewe ntabwo mbizi, sinzi niba ari umuhungu, sinzi niba ari umukobwa, kuko aziga igitsina azaba cyo nakura, cyangwa se azabyihitiramo. Ibi ntabwo ari amahitamo ya muntu, ni karemano. Umuntu avuka ari igitsina gabo cyangwa se ari igitsina gore. Sosiyete na kiliziya bigenda bifasha wa wundi wavutse yitwa umugabo cyangwa umugore gukura kimuntu gutyo, gukura kigabo cyangwa se gukura kigore. Hamwe na hamwe muri sosiyete ya none
cyane cyane iyo za Buraya, hari abagerageza guhotora uwavutse ari gore ngo bamureremo cyangwa bamubyazemo igitsina gabo, uwavutse ari gabo ngo bamubyazemo igitsina gore. Nkoresheje ijambo guhotora mu nyito yo gufata nk'inkoni igororotse ukuntu ukayihetaheta, ukaba wayitesha kamere yayo, ukayihotoramo umurunga kandi yari inkoni, ukayitesha umwimerere wayo. Muntu ufite agaciro n'icyubahiro ntavogerwa, ntabwo ari icyo ntazi. Ni umuntu ufatika, wavutse waremwe ari umugabo cyangwa se umugore. Niyo mpamvu Kiliziya ikomeye kuri iryo hame. Noneho uwavutse ari umugabo cyangwa se umugore, nyamara mu myitwarire ye akigiramo agahengamira, niba ari umugore agahengamira ku bugore, kwitwara kigore, nako niba ari umugore agahengamira ku kwitwara kigabo, niba ari umugabo agahengamira ku kwitwara kigore, nyamara bigaragara ko ari igitsina gabo cyangwa se igitsina gore, mwene uwo nguwo uhengamiye ku kinyuranye n'icyo ari cyo, Kiliziya ntimuca, ahubwo iramwegera ikamufasha, ikabifata nk'impanuka biologike, nk'impanuka karemano, ikamufasha, ikamuba hafi, kandi nawe agomba kwiyakira akemera ko Kiliziya imufasha, ntiyamamaze aho ahengamiye kandi atariho Imana yashatse, ahubwo akemera ubufasha bwa Kiliziya. Ahandi rero umuntu yubaka nka muntu koko ni mu mubano we n'Imana, nawe ubwe, mu mubano we n'Imana n'uburyo nawe ubwe yibanira. Muri make rero ibi bitwereka ko aho hantu hane mbuze hose hatwereka ko Imana yakunze muntu wose uko yakabaye, mu mubiri we, mu maraso ye, muri roho ye, mu mateka ye yose. Muntu wose wese ni ishusho y'Imana. Dukomeze ducukumbure. Muntu ni ikiremwa cyihariye, ariko se ni iki cya muntu kigira uruhare ku ishusho y'Imana? Ni umubiri cyangwa ni roho? Nari maze gato kubisubiza, ariko ngiye gusobanura ishingiro ry'ibyo bintu. Kuba twararemwe mu ishusho y'Imana nibyo bitugira ibiremwa byihariye, byaremewe ubusabanyiramana kuva muri ubu buzima kugeza mu buzahoraho iteka. Kuremwa mu ishusho y'Imana nibyo bituma n'imibiri yacu iba ingoro y'Imana, kandi ikazakuzwa kuko izakirwa mu ijuru. Hano ni igisubizo gikomeye kandi cyiza. Ntabwo ari roho ya muntu izajya mu ijuru gusa, na Yezu ntabwo ari roho ye yagiye mu ijuru gusa, ahubwo yasubiye mu ijuru, noneho atari nk'uko yaje nka roho nsa, nka jambo w'Imana, ahubwo afite na kamere muntu yacu yazutse, yakujijwe, yatsinze urupfu. Bivuze ngo n'imibiri yacu nayo izakuzwa, kandi yaremwe mu ishusho y'Imana nayo izajya mu ijuru kimwe na roho zacu. Bivuze ngo uyu mubiri si nk'ikoti umuntu yiyambura ngo uzashangukire ku isi birangire, nk'uko wenda twavuga tuti yewe wa mubiri we, yewe wa mubiri we, icyampa nkazatandukana nawe. Umubiri ni igice ntasimburwa kigize ubumuntu bwacu, niyo mpamvu n'imibiri yacu ifite agaciro. Hari nk'ukuntu Pawulo mutagatifu avuga ati ibikorwa by'umubiri, ntabwo aba avuga uyu mubiri ubeshejweho na roho ya kimuntu, ntabwo mvuga roho mutagatifu, abavuga wa muntu, umubiri mu yindi nyito, umubiri watakaje roho, umubiri watakaje ubusabanyiramana, umubiri watakaje kuremwa mu ishusho y'Imana, umubiri washangukishijwe n'icyaha. Niwo mubiri Pawulo intumwa abavuga. Ntabwo abavuga uyu mubiri karemano ugomba kuzakuzwa, ugomba kwitabwaho, ugomba gusigasirwa. Kubera ko rero umuntu atari umubiri gusa, ntabe na roho gusa, ahubwo ari umubiri na roho yaremwe mu ishusho y'Imana, wose uko yakabaye, mu bumwe budatana bw'umubiri na roho.
roho ya kimuntu, ntabwo mvuga roho mutagatifu, niyo iha umubiri kuba muzima. Aka kantu karakomeye. Roho ni inkingi, icyo bita principe, ni inkingi y'ubuzima, kuko roho ibeshaho umubiri wacu, maze byombi roho n'umubiri ni ukuvuga umuntu wose kandi wese akabeshwaho n'Imana kuko yaremwe mu ishusho yayo. Umubiri kimwe na roho bya muntu byose bifite uruhare ku ishusho y'Imana. Umubiri uramutse uvuyemo roho nicyo twita umurambo. Ni umurambo, ni umubiri udafite ubuzima. Niyo mpamvu Yezu Kristu we shusho y'Imana itagaragara azigira umuntu akabaho kimuntu kandi ari Imana rwose, kugira ngo wa mubiri wacu nawo winjizwe mu busabaniramana kandi ugenda usenderezwa ubumana buhoro buhoro. Ndavuga wa mubiri wacu uriho ufite roho, ubeshejweho na roho. Ari nayo mpamvu duhabwa Yezu Kristu muri Ukarisitiya, kugira ngo umubiri wa Kristu wazutse, wakujijwe, wasenderejwe ubumana ugenda ugaburira iyi mibiri yacu na roho zacu buhoro buhoro, maze natwe tugende dusendera ubumana buhoro buhoro kugeza ubwo tuyingayinga ikigero cya Kristu, nk'uko Pawulo Mutagatifu akunda kubivuga. Nshuti bakunzi b'uyu muyoboro, ibanga ry'ukwemera. Turebe indi ngingo. Muntu yaremanywe inema n'ingabire bidasanzwe. Muntu yaremanywe inema n'ingabire cyo twita grâce bidasanzwe. Uhoraho ati, noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, nuko Imana ibarema ari umugabo n'umugore mu ishusho ryayo. Imana yahunze muntu ingabire z'agatangaza. Tugiye kuzirondora, tuvuge iz'ingenzi muri zo. Ingabire ya mbere muntu yahawe, igomba kudutera ishema tukayisingiriza Imana, ni ukuremwa. Kuremwa ni ingabire, ni grâce, niyo ya mbere, kuko ikitari kiriho iyo kibeshejeho, byongeye kitabigusabye, kuko kitanabigusaba nyine kitariho, buryo iyo kibeshejeho kitari kiriho ubu gicunguye, ubu gikijije. Gushyira mu buzima ikitabagaho ni ukugikiza. Singizwa Mana Data, we waturemye ukadushyira mu buzima. Iyo ni ingabire waduhaye. Turi ingabire, muri make turi ingabire y'Imana. Icya kabiri rero, ingabire ya kabiri muntu yahawe, nuko yaremwe mu ishusho y'Imana. Ibi bivuze ngo nubwo niyo twari kuza kuremwa bisanzwe nk'ibindi biremwa nk'ibikoko n'ibindi, nabyo byari kuba ari byiza, ariko ni byiza cyane cyane kuko twaremwe twebwe mu ishusho y'Imana, ku buryo iyo shusho y'Imana ariyo ishyira ubucuti n'umubano hagati yacu twebwe abantu n'Imana. Ni ukuvuga ngo twaremewe mu busabaniramana. Inshuti ziragendererana, zirasurana, ziraganira, zisangira ubuzima, zisangira akabisi n'agahiye. Natwe turi inshuti z'Imana tubikesha gusa kuremwa mu ishusho ryayo. Tubibona no muri Bibiliya, uburyo Imana imaze kurema ngo yabahaye umugisha. Irababwira, kubwira, ni ukuvuga iganira nabo, iti nimwororoke mutegeke isi, iti mberetse n'ibindi bizaba ibiryo byanyu. Dusoma mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 29. Iti ibindi byaremwe byose muzabikoreshe. Mu gihe ibindi byaremwe byo bigenda bibyara bitewe n'ibivumbikisho n'imisemburo byifitemo, nyamara muntu we ngo azabyara yororoke aganiye n'Imana. Byo tubisoma mu gitabo cy'Intangiriro. Mbese imbuto z'ibyo muntu akora byose zituruka ku kiganiro agirana n'Imana, ku busabaniramana. Byongeye, imbuto z'ibyo abantu babiri bakorana zagombye guturuka ku busabaniramana. Ari nayo mpamvu Imana yababwiye ngo nimwororoke mutegeke isi. Ntabwo yigeze ibwira inzoka, intare, impyisi,
imbwa n'ibindi ngo nimwororoke. Icyo kiganiro nimwororoke, kororoka biturutse ku kiganiro n'Uhoraho byahawe muntu wenyine. Ibindi biremwa bigengwa n'imisemburo, bigengwa n'ibivumbikisho byifitemo. Nta mutimanama bigira, byo ntibitekereza, ntabwo bihamagariwe kwifata, kwihangana, kwiha akabanga, kubanza kujya mu kiliziya, kubyereka Imana, guhuza imiryango n'ibindi biranga ubwenge. Ibyo byahawe muntu wenyine. Muntu wenyine niwe ufite ako karusho. Niyo mpamvu n'inyana ishobora kuba yarinze ikijyana ku kimasa igakundura, ikimasa cyabona inyana kikayirukankaho. N'ibyo nyine niko byaremwe. Muntu ni ikiremwa dialogale, ni ukuvuga cyaremewe kuganira n'Imana. N'igihe muntu azacumura nk'uko tuzabibona, icyaha cy'inkomoko, Imana izakomeza ibaganirize. Dialogue, kuganira, kuvuga, undi akagusubiza, ukikiriza undi, ugasuhuza undi akikiriza, ukabaza ikintu undi akagusubiza, akaguhakanira cyangwa se akakwemerera. Dialogue, kuganira, nubwo tuzi ko ari ibisanzwe, ariko ni akarusho kahawe muntu. Dutekereze igihe Adamu na Eva bacumuye, Uhoraho akaza akabaza Adamu, akamubaza ati, Adamu urihe? Uri hehe? Nawe arasubiza. Dialogue, ikiganiro, ati, numvise ijwi ryawe mu busitani ngira ubwoba, kuko nambaye ubusa ndihisha. Ikiganiro tubisoma mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa 3 umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Ikiganiro kandi kizakomeza ndetse bigere no ku mugore, n'umugore nawe azaganira n'Uhoraho, kandi buri wese yisobanure. Nta kiganiro Imana izagirana n'inzoka ngo Uhoraho avuge inzoka isubize. Icyo Uhoraho azakora ni ukuvuma inzoka gusa, ariko nta kiganiro Uhoraho azagirana n'inzoka. Bitwereke ko ikiganiro, kuganira, byahawe muntu nk'ingabire ikomeye, kuko yaremwe mu ishusho y'Imana, yanywanye n'Imana. Umubano wa muntu n'Imana ugaragaza ko twaremwe mu ishusho ryayo. Indi mpano karemano yahawe muntu akiremwa ni paradizo. Ngo ni impano ya gatatu. Iya mbere ni ukubaho, kuremwa. Iya kabiri, kuremwa mu ishusho y'Imana. Impano ya gatatu karemano twahawe, kuremerwa muri paradizo. Paradizo ni nk'urubuga rwo ku isi rw'amahoro, umunezero umuntu aturamo kandi akarukomerezamo mu mudendezo, urugendo rumuganisha ku kubana n'Imana ubuziraherezo. Paradizo ariko si ijuru, kuko ari ahantu hahindagurika, hahinduka. Ni ukuvuga hagomba gukorerwa kugira ngo umuntu ahameriyore, ni ukuvuga ahahe isura yisumbuyeho. Tubisoma mu gitabo cy'Intangiriro ko Uhoraho yabwiye muntu, umugabo n'umugore, ati, mukore, mugenge isi, muyitegeke, mutange amazina. Wa muntu Adamu niwe wahaga amazina ibyaremwe. Ni ukuvuga ngo iyo paradizo umuntu agomba kongerera ubwiza, akora, ayihindura nziza, ayiryoshya, ntabwo yaba ijuru, kuko ijuru ririhagije, rirasendereye. Niyo mpamvu iyi si atariyo izahinduka paradizo. Umurongo n'inyigisho ya Kiliziya Gatolika ni uko iyi si ari urugendo, ni nk'inzu y'inkodeshanyo turimo kugira ngo twitagatifuze, ariko dukomeze urugendo rutugeza iwacu h'ukuri, tuzabaho iteka ryose mu ijuru. Tubyumve neza rero, iyo Adamu na Eva badacumura, ntibivuze ko paradizo yari guhinduka ijuru, ahubwo yari gukomeza n'ubundi kuba urugendo rwiza, rutavunanye, rudasaba kubabara, rudasaba kubira ibyuya. Urwo rugendo ahubwo twari kurukora twemye, twarurangiza nko guhumbya gato, tukimukira mu ijuru, aho tubana n'Imana ubuziraherezo mu munezero utagira ikindi kiwusumba cyangwa byagereranywa. Mu irema rye rero, mu iremwa rye, muntu kandi yahawe n'Imana
izindi ngabire ziyongera kuri ziriya karemano. Za ngabire karemano ni kuremwa mu ishusho y'Imana, kuremerwa muri paradizo. Hari izindi ngabire zikomeye cyane zo zitari karemano. Izo ngabire zihariwe n'ijuru, niko navuga. Mu ijuru izo ngabire zidahuye na kamere muntu, ahubwo ni ingabire mparirwa juru, niko nazita. Hari izindi ngabire mparirwa juru arizo twita mu gifaransa les grâces préternaturelles. Les grâces préternaturelles. Izo ngabire zirenze kamere muntu na kamere si, zikaba ari umwihariko w'ab'ijuru kandi zikaba umwihariko w'ijuru. Nyamara nubwo ari umwihariko w'ijuru, muntu akiremwa byongeye mu buzima bwe akiri ku isi atari yanagira no mu ijuru, Imana izo ngabire yarazururukije. N'ubundi zari zihariwe n'ijuru, ariko Imana yazihaye muntu kugira ngo imwerekane nk'ikiremwa kidasanzwe kandi gikunzwe, azazisenderezwe mu buryo buhoraho ageze mu ijuru. Mbese aya mahirwe araturenze kubona twahabwa ingabire zihuye na nature na kamere yacu, nko kuremwa mu ishusho y'Imana, kuremerwa muri paradizo mu rugendo rwiza, tukongererwaho n'izindi ngabire zihabwa ab'ijuru gusa, kandi twebwe tukazihabwa tukiri kuri iyi si. Aya mahirwe ni menshi, ni urukundo rukomeye cyane. Kuzumva izi ngabire bisaba gupfukama, bisaba gusenga, bisaba gushengerera, bisaba gutangarira no gutwarwa n'urukundo n'impuhwe by'Imana. Izo ngabire rero ni izihe? Izo ngabire bita préternaturelles ni ubudapfa. Twaremanywe ubudapfa, ingabire y'ubudapfa, grâce d'immortalité. L'immortalité ni inema cyangwa se ingabire ikomeye cyane, ubudapfa. Indi twaremanywe ya kabiri ni ubutababara cyangwa se grâce ya impassivité, l'impassivité. Indi ngabire ya gatatu ni ubwema, la grâce d'intégrité. Tujya kubisobanura gatoya. Integrité ni ukuvuga kubaho muntu yihagazeho mu gihagararo cye no mu gaciro ke, adahengamiye na rimwe ku cyaha. Turebe buri ngabire muri izo. Koko twaremanywe ubudapfa. Adamu na Eva baremanywe ubudapfa. Imana ntiyari yarigeze turemera gupfa. Uhoraho akomeza kubivuga no muri za Zaburi ati sinshaka urupfu rwa muntu, ahubwo nifuza ko yisubiraho. Ibi bitwereka uburyo Uhoraho anatwibutsa umugambi yari yaraturemeye nubwo twaje gucumura. Muntu naho kubijyanye no kutababara, ingabire ya impassivité, kutababara, kutigera umuntu agira ububabare, douleur, souffrance, agahinda, intimba n'ibindi, ntibivuze ko umuntu atari gukora burya ntaho bihuriye no kubabara, kuko Imana yarakoze irema umurimo, si ingaruka y'icyaha, kuko Imana nayo yarakoze irarema, ahubwo umurimo werekana ubutungane n'urukundo by'Imana. N'ubundi muntu niyo atari gucumura yari gukora akihaza ibyiza, ariko ntabwo yari kwigera aruha cyangwa ngo yiyuhe akuye. Aho acumuriye, wa murimo wari mwiza, wa murimo yagombaga kuzuza atagotse, noneho ahubwo yawujuje yiyushya akuya, akarya yatutukaye, akagera ku kintu yiyushya akuya, ndetse ahubwo akaba yagwa rwa ntambi ashaka imibereho. Ibyo byo ni ingaruka z'icyaha, ariko umubiri na umurimo si ingaruka y'icyaha. Ikindi ni ubwema. Ubwema ni ukuvuga kubaho wigenga udahengamiye ku cyaha, yarabutakaje. Umuntu yatakaje ubwema, yatakaje integrité, atangira kubaho abundabunda, yihishahisha, akwepa Imana, acocera amababi, ni ukuvuga agerageza kuyakenyera, yisobanura, ahirikira icyaha ku wundi, ati ni umugore wabinteye, umugore ati ni inzoka, bigera naho bahirikira icyaha ku nzoka. Ubwema bwaratakaye, bwimukira urwikekwe, gushinjana, kunekana, kuregana,
kubunza ubugambo no kuregeshwa n'utundi nk'utwo tubi. Bakunzi b'uyu muyoboro wa YouTube ibanga ry'ukwemera, dutangarire Imana uburyo yaremye muntu ikamuhunda ingabire zihambaye, ingabire zihuye na kamere y'isi zidufasha kuba muri iyi si, ariko kandi ikanamurobesha, nkoresha iryo jambo abajene bakunda gukoresha iki gihe, ikanamurobesha no ku zindi ngabire z'ijuru arizo ukutababara. Imana ni roho nsa ntibabara, mu ijuru ntituzababara na rimwe, kuko izo ngabire eshatu za nyuma tuzazisenderezwa mu ijuru. Ukutababara, muntu agasenderezwa ingabire y'ubwema, integrite, kubaho umuntu adahengamiye ku cyaha na rimwe, uzaba yaragize amahirwe akaritaha n'abaritashye nk'abatagatifu ntibahengamira ku cyaha na rimwe, byararangiye, bitwa intungane n'abaziranenge. Ikindi, indi ngabire, uzaba yararitashye azaba agabanya ubudapfa, ntazongera gupfa bibaho. Mu gihe za ngabire zindi za paradizo z'urugendo bizaba byararangiye, za ngabire zindi zo kuremwa zo kubaho umuntu ataguza yishakisha zaba zararangiye. Mu ijuru hazasigare izo ngabire za zindi zidasanzwe zihariwe n'ijuru, arizo ubudapfa, ubutababara n'ubwema. Ibyo nibyo bituma abatagatifu bashyikiriye ubudapfa batureba kandi ntibakumirwe ku isi hose, ubiyambaje aho ari hose bakaba bamureba, kuko uwashyikiriye ubudapfa ntakumirwa n'igihe, ntakumirwa na espace cyangwa se intera n'ahantu, ahubwo ahagerera hose icyarimwe. Uwashyikiriye ubudapfa ntaba akibabara, ahubwo abatakambira abababara. Uwashyikiriye ubudapfa, ni ukuvuga uwageze mu ijuru, aba yuje ubwema n'ubushongore n'icyubahiro byo kutaba ashobora gucumura na rimwe, ntashobora gucumura na rimwe, ahubwo aba yaragabanye gutakambira abagicumura bakishakisha. Tuzakomeza rero mu bindi biganiro bizakurikiraho, tuzareba icyaha cy'inkomoko. Ese icyaha cy'inkomoko cyatumye dutakaza iki? Cyatumye dutakaza za ngabire zisanzwe, cyangwa cyatumye dutakaza n'izi ngabire zihariwe n'ijuru? Icyaha cy'inkomoko se cyatwambuye ishusho y'Imana twaremwemo? Icyaha cy'inkomoko se cyishe burundu kamere muntu, cyangwa cyarayishegeshe kirayangiza? Tuzabireba mu biganiro bizakurikiraho. Tuzanareba kandi tuti icyaha cy'inkomoko nicyo cya mbere cyakorewe Imana. Tuzabona ko icyaha cy'inkomoko ko atari cyo cya mbere cyakorewe Imana. Tuzabona ibindi byaha cyangwa se ikindi cyaha kibanziriza icyaha cy'inkomoko, turebe n'abagikoze, tugenda twumva ubumuntu bwacu n'ibyiza Imana yaturemyemo, n'uko yaturemye n'icyo yaturemeye. Mukomeze muryoherwe n'ibiganiro tubagezaho kuri uyu muyoboro ibanga ry'ukwemera. Imana ibane namwe kandi ibahe umugisha.